Alfonsine Uwimana ni umuturage utuye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Munini ahazwi nko mu Keshero. Aratabaza inzego z'ubuyobozi nyuma yuko ababyeyi be bashaka kumuriganya inzu yubakiwe n'umugabo babyaranye. Yebwe Bitten TV ko ngo nyuma yaha byari iwabo yabanje kubana n'umugabo babyaranye mu nzu imwe ndetse n'ababyeyi be. Ibi nemezwa n'abaturanyi be ko umugabo we yari yadikanyije icyumba na sebukwe ndetse baranagabanye n'inkono. Twabanje kuba mu rugo kwa mama. Mama za kuvuga ati ntago twabana mu nzu ngwino nkwereka ahantu wakubaka. Ahantu arahampa ndahubaka. Uwo twabyaranye amfasha kuhubaka. Tubana mu nzu. Bivuze ko yamaye n'inzu cyo mu rugo kibanza yampaye biregeranye n'inzu niyihebye. Ndabona bashaka nko kuyinyaga. Kandi ari ngewe wayiyubakiye. Ninde ushaka kuyikwaka? Ababyeyi nibo bashaka kwinyaga. Alfonsine Uwimana akomeza avuga ko ngo nyumye wabo bamuhaye ikibanza cyo kubakamo maze umugabo babyaranye amutera inkunga amufasha kubaka inzu. Si ibyo gusa kuko ngo yavuguruye n'inzu ababyeyi ba Alfonsine babagamo abafasha n'ibindi byinshi bahindura ubuzima nk'uko byemezwa n'abaturanyi. Umwana wabo yarabonye harambika umusaya atabarushya ata abuzukuru babo batabatera hejuru bose bakabaye bakwicaye nk'imiryango nk'uko uriya umusaza w'umugore abivuze agakemura ikibazo yangombwa ko badashaka uriya umugabo n'abamaze kumwanga n'umugore we agahinza agaciro bakajya kubaka ahandi. Biturutse kuko babonye bamaze kuzuza inzu bagasanga abaterana imigongo inkono zikaba ebyiri. Njyewe niko nabifata kuko uyu mukobwa n'uwo mukwe wabo ukuntu naha ngaha uri muri inzu babamo niwo wayibavugururiye niwo wari warabashyize ku murongo uburyo kibari babaye modele babaga muri iyi nzu abakura habajyana hariya. Nyuma y'aho ubuzima bwa Alfonsine buhindukiye ndetse urugo rwabo rukagaragara nk'urwifashije hazamutse amakimbirane maze ababyeyi ba Alfonsine bashaka kumwirukana muri iyi nzu abanamo n'umukwe wabo ahanini bitwaje ko yayubatse mu rugo rwabo. Ibi byakuriye intonganya n'amahane rimwe na rimwe hakavamo no kurwana. Yewe ngo rimwe ababyeyi ba Alfonsine bashatse kumuta mu musarane. Ibi byose ni by'abaturanyi ba Alfonsine heraho basaba ubuyobozi kumurenganura kuko ngo biteje inkeke mu gace atuyemo. Yewe ngo nibanagohe ngo warabikanga imvururu zaturuka muri uru rugo. Yarabafashe mu buzima busanzwe ngenda kubwira ngo barahahaga bagateka hamwe inkono yari imwe nago zari inkono ebyiri babana mu rugo baba muha icyumba akajya afata umukobwa wabo bakagenda bakaryamanira mu cyumba isa akararahana n'umukwe akararaha urumva bari abana mu rugo usibye ko bamuhindutse nyuma. Bamwe mu baturanyi bagana na BTN TV batubwiye ko nimba ababyeyi ba Alfonsine batakimwifuza ubuyobozi bwaho agaciro ibyo yakoranye n'umugabo we muri uru rugo maze akajya kwibera ahandi ariko atarenganijwe. Rero turasaba leta kugira ngo nyine izaze imanuke irebe ibyo bikorwa by'uwo mukobwa niba batabumva batamushaka hanyuma nabo bagire ukuntu babivuga kuko nta kuntu waba warubatse inzu ngo yubake ba nyirayo bahari banabireba nibarangiza bisubiraho ngo barashaka kumunyaga. Icyo ngicyo nicyo gihungabanya umutekano kuvuga ikintu wamara kukivuga ngenda abona n'umutekano muke uterwa n'ababyeyi be kuko bashaka kugira gute kunyaga uwo mukobwa. Mu gihe twakoraga iyi nkuru nibwo umwe muri bari umuntu Alfonsine uri ku ruhande rw'ababyeyi be yadukiriye abatangaga amakuru ndetse n'abanyamakuru maze atangira kurwana. Umwe muri bakuru ba Alfonsine baruhanye muri uru rugo yahamirije BTN TV ko ibyo ababyeyi be bakorera muri umuntu ari akarengane ndetse n'uburiganya. Uburiganya kuko nanjye ndindushye iyo nza kuba ari twe twayubatse mba naragiye nkafatamo icyumba. Njye mukuru we rwose ndahaga ku maguru abiri ibyo data mukorera ntago ari byo. Nasaba icyo nasaba nk'uko ababyeyi bawe nk'uko bahamuhaye nyine ngahubake ntago bakagombye kumutesha umutwe kuri iyo. Mu rwego rwo kugira ngo babone uko bamuhohotera ngo bafunze inzira zose anyuramo ngo bahashyira amaho kugira ngo ajye aca mu irembo ryabo ngo babone uko bamufata. Ibyo umuturanyi wabo Nyandwi nawe avuga yuko bimuteye inkeke. Njye bigeze kumutega ku manywa y'ihangu avuye kurya avuye mu kazi saa sita z'amanywa bamukubitira hariya imbere inkuru iravuga n'ubuyobozi bwose buraho negative araza ibyo bintarabimenya nabo barangije rero nibwo bafashe hano hantu barahafunga bapfuburiramo hirya ahangaha ndabareka abantu bakitambukira. Mu gitondo nibwagize gutya arazongera bira bitorona n'ibibisi arangira arahafunga nanjye ubwanjye afunze urugo rwanjye ubu nanjye ubusinze ukuvuga njye birayinteye kuko uyu muntu urabona turaturanye aramutse apfuye
bashobora kumbaza amakuru kandi yakagombye kurenganurwa hakeka. Amakimbirane ashingiye ku mitungo akunze kumvikana kenshi mu miryango. Yewe ugasanga benshi batanabivugaho rumwe. Nyamara ikigaragara ku kibazo cya Rufonsi nawe n'ababyeyi be. Nuko abaturanyi be bose bahamya ko inzu kinza ari. Uruhande rw'ababyeyi be ngo rusanzwe n'ubundi rwihisha. Ntirwigeze rutuvugisha. Yewe no mu twaganiye twabuze uruvugira. BTN TV yagerageje kuvugana n'ubuzi bw'akarere karongo ku murongo wa telefone. Ariko ntibyadukundira. Mu gihe bazatwitabira tuzagerageza kugaruka kuri iyi nkuru. Iyi ni BTN TV. Njye ndi Mahoro Samson ndi mukeshera mu karere ka Ruhango. Ariko shigikiye Rayon Sports Sadati yegure aveho nibyo bamweguze tuzahure dukine tunganya neza badutsinde cyatu batsinde ari siwe cyane Imana ibifashe mabareyo avemo cyane Mhm. Sizwa irukaga kukubona.
waje gakuma na gute se police se yagwe mishishi nti byanje abashize mukangarate kuri ubu ngubu ngo bafana bari mu buzima bwiza bafana bari turishimye cyane twashimye ubuze bw'igihugu twashimye Paul Kagame twashimye na ministeri twashimye bana turishimye cyane bana ubundi byishimo n'umuneje hano muri iyi nyubako nziza cyane nyakwa president wa Repubulika yubakiye abanyarwanda kugira ngo ibe imyidagaduro nkeka ko agira ngo imana niyo yamukoshe kugira ngo gihe nk'iki ngiki ikibazo Rayon Sports ifite yifitemo ubwayo sinavuga ko ari ubundi bagifitanye ariho kizakemukira kubw'ibyo rero amaranga mutima yanjye nkaba numva nishimiye kumva ko umuyobozi wa Rayon Sports yavanwaho akajya aho abayobozi babimerita kuko we ntacyo ashoboye muri aka kanya rero turahangaha urabona ko hari abakunzi ba Rayon Sports bagiye batandukanye benshi cyane abamotari barishimye abanyamaguru baranezerewe muri aka kanya rero tuzi neza ko ibyishimo dufite ahanze n'amagamutima dufite nuko turi bwumve inkuru nziza iza ivuga ngo ubwari ubuyobozi bwa Rayon Sports burasheshwe ahubwo Rayon Sports igiye kwiyubaka bundi bushya yitorera abayobozi bamerita kuyobora Rayon Sports kuko abayobozi nyabo babasha gushimisha abakunzi ba Rayon Sports kuko Sadate aho abera ikinyoma yatweretse stade ataratwereka ikibanza kuko burya iyo ujya gufata igishushanyo mbonera nuko ufite naho uzatereka iyo nzu ntiyabashe no kutubwira ati byibuze stade ba Rayon tuzayubaka hano hejuru mu kirere cyaho duhagaze ku bw'ibyo rero nabonye ko yazanye ikinyoma mu Rayon Sports kugeza na n'isaha rero ngiye nk'umureyo boringo mba mbona ko kugenda kwa Sadate ntacyo twahombaho n'ubundi nta nyungu ibyo yatuzaniye n'ibihombo twarabibonye